mu byukuri ukuri kuzajya hagaragara kuko abatabyumva neza bumva ahubwo ko ngo kubera ko ndi umuhutu data yari umuhutu ubwo ngo ntabwo tugomba gushinja abandi bahutu ibyo ntabwo bihuriye niba umuhutu warakoze ikosa ugomba kurihanirwa ntabwo turi muri politike ntidukina politike bamwe batwita ngo turi gukorera FPR FPR ntitwigeze FPR se twakorana nayo dute njye ndi umuganga ndayimfirimiye ndavura sinkora politike rwose barandenganya icyo nshaka ni uko data abona ubutabera bumukwiye kandi arabikwiye kuko urebye ukuntu yatuvunikiye rwose nta kindi twamukorera uretse icyo ngicyo uyu munsi hano muri Palais de Justice ya Bruxelles hakomeje urubanza rurimo ruregwamo Neretse Fabien uregwa ibyaha bya Jenoside yakorewe Abatutsi uyu munsi akaba ari umunsi utari usanzwe kuko habajijwe abahamya abatangabuhamya benshi b'ingenzi uyu munsi wari umunsi w'ingirakamaro kuri twebwe kubera ko twagomba gutanga ubuhamya ngewe na mushiki wanjye twizera ko byagira akamaro gakomeye uyu munsi ukomeye wo kugira ngo ukuri kujye hagaragara umugabo Neretse azabazwe ibyo yakoze ku manywa y'ihangu ku itariki ya 19 z'ukwa gatandatu 1994 ubwo we n'interahamwe yayoboraga mu mataba mu cyahoze ari komine ya Ndusu baje ku manywa y'ihangu bagafata uwo musaza w'inzirakarengane ariko kuri bo bamwita ngo ni inyenzi nkuru yo mu Grau karere ngo yoherezaga abana ba rubanda muri FPR kandi ibyo ngibyo nta gihamwa na n'ubu babiboneye ahubwo bwari uburyo bwo kugira ngo babone uko bamuhitana nk'uko bari baramuhemukiye kuva mu myaka y'1980 ubwo bamuzizaga ko ngo yaba yaragize uruhare muri kudeta yashatse gukorwa kandi icyo gihe nabwo byagaragaye ko nta ruhare yari abifitemo ahubwo bakomeza kumurenganya iyo myaka yose bamuheza mu giturage ureba umuntu wari umuganga akaba bakamugira umuhinzi mworozi akaturuhira amashuri akagira ate akaturuhira noneho umugambi wa nyuma wari ukugira ngo baze bamuhitane ariko noneho wari burugumestre wa komine Ndusu igira imana Jean Sauveur bavuga ko afungiye mu Rwanda muri iki gihe akaba nawe yarabigizemo uruhare rukomeye cyane kuko ari wakwirakwizaga izo mpuha avuga ko papa Ntendwanzi Yosefu ari we ukora ibyo bintu uwo mugabo rero Neretse yabigize ikibazo cye rwose kuko yatanze igihembo cy'ibihumbi ngo amafaranga bavugaga ko yateze ko uzabona uwo musaza aho yihishe kuko yari yaragiye kwihisha yaracitse abasirikare bwa mbere baje kumushaka arabacika Neretse we aje avuga ko uzabona uwo musaza azabona igihembo cy'ibihumbi bavugaga ko ibihumbi 60 by'amafaranga y'u Rwanda icyo gihe yari amafaranga menshi ni amafaranga menshi ku muturage hari umuturage rero wamurabutswe umugore ubungubu avuga ko yitabye imana sinzi uburyo yapfuye ngo ntabwo mbizi ubwo abatangabuhamya bazabivuga babigaragaze neza kuko uruhare uwo mugore yabigezemo wagiye akararangira Neretse n'izo nterahamwe kuri iyo tariki navuze ya 19 z'ukwa gatandatu bakaza bakagenda baza aho uwo musaza ari bakamufata bakamuboha bakagenda bamwicayeho bamushinyagurira umunsi wose kugeza ubwo ngo bagiye barajugunya na n'ubungubu ntituzi iyo bako babigenje Neretse agaruka mu mataba aho akomoka yishimye n'ibyishimo byinshi akoresha umunsi mukuru mu baturage abo ngaho nyine bari bamukundaga kubera ko ni ahantu yavukiye bamuzi yishimye ko interahamwe nkuru nako inyenzi nkuru nanjye mu interahamwe kuko interahamwe ni we inyenzi nkuru ngo inyenzi nkuru ariko bitaga data rwose bamurenganya Ntendwanzi Yosefu niko yitwaga uwo musaza rero ubwo Imana imuha iruhuko ridashira twagerageje uko dushoboye kugira ngo dutange ubuhamya tugaragaze neza ukuri uko kwagiye ukuri aho kuri kuko ibyo byose bikorwa murumuna wanjye Jean Paul uri mu Rwanda yari aharabireba icyo gihe yari afite imyaka 21 njye nari mu rugo mfite imyaka 23 bamanura uwo musaza narabirebaga ariko bagera aho ntareba ariko uwo murumuna wanjye yabihagaze habireba nawe azatanga ubutumwa aho ari mu Rwanda ubwo nawe ubwo ukuri kuzajya hagaragara nicyo twizeye